umunsi umwe umwana yagiye muri farumasi y'imiti, nyiri iyo farumasi aramufata arangije amukubitira imbere y'abantu. Nuko haza umugabo aramubwira ati narekere. Abaza umwana ati ese mama wararwaye? Nuko umwana ati yego. Umugabo akora mu mufuka akuraho amafaranga ahereza nyiri farumasi kugira ngo arike uwo mwana. Wa mugabo nta kindi yahise akora, yahise afata ya miti ayisubiza umwana kugira ngo ayishyire mama we wari urwaye. Hashize imyaka 30, umunsi umwe wa mugabo ari mu rugo iwe yahise agwa igihumure bitunguranye. Bahise bamujyana kwa muganga, ari kwa muganga ibitaro bikaba byaramusabye amafaranga 172,000 byo kugira ngo abagwe amererwe neza, bingana n'amadolari 400,000. Kandi mu by'ukuri ntabwo bari bafite ubushobozi bwabona ayo mafaranga, kugeza n'aho bashyize inzu yabo ku isoko. Umukobwa umunsi umwe aryamye arwaje se mu bitaro, yaregutse arebye ku rupapuro cyangwa se kuri fagitire asanga amafaranga yishyuwe. Kuri urwo rupapuro hari handitse muribuka umuntu mwafashije imyaka 30 ishize? Kumbi wa mwana bafashije kera yabaye docteur, akaba ari nawe nyiri ibi bitaro bari barwariyemo. Burya ugira ineza yisanga imbere, gira neza wigendere. Bibaye byiza ubutumwa mwabusangiza bagenzi banyu. Mwari kumwe na Yusuf, murakoze cyane. Imana ibarinde ibaye n'umugisha.